Ladies and gentlemen, put your hands together for Allo? Allo. Meze mute? Ah, muravugana na Nzabasiga iheru heru, umukozi wa Airtel Money. Turavugana nande? Mubaraka Regis. Ah, Mubaraka Regis, ongera ijwi, ntabwo turi kukumva neza. Ngo witwa Mubaraka Regis? Yego. Mubaraka Regis, ko hari umukiriya wari uyobeje amafaranga, akaba yari atubwiye ko twayahagarika. Ah, muremera ko tuyahagarika cyangwa muri bo yasubize? Nta mafaranga nigeze mbona. Ah, muri message nta mafaranga uri kubona? Wapi. Ah, reba neza tudahagarika amafaranga yawe. Yayobeje 142,000. Ayo yose se? Eh, muri message se turi kubibona. Mbese ubwo umuntu mukuru yakohereza amafaranga kuri nomero atazi? Ayo yose kandi ari menshi. Eh, ni kumwe Mubaraka Regis, watwihanganira rero. Ni kumwe umukiriya ajya kubitsa amafaranga akibeshyamo umubare muri nimero ze. Eh, Nta mafaranga mfite rero. Reba muri message sha. Hariho 0.5. Reba muri message. Ariko ko wagira ngo uri umutekamutwe. Reka da, uwo mukozi wo kuri Airtel Money sha mwana, ndi siko wayo. Ntekereza ko nta mwene wacu wa Airtel Money ngira. Eh, uzabaze mu muwowe, buriya niwe ubizi neza. Eh, mfite icyo mpana na siko, mfite icyo mpana na mama wawe, ndi siko wanyu buriya mu miryango. Oh my God. Eh, banki umubaze ngo ugiye kumanza ukurikize amabwiriza y'ibyo bintu, ariko nugera mu rugo umubaze ngo nzabasiga iheru heru, umukozi wa Airtel Money yambwiye ngo musuhuze. Kora imirimo ibiri se? Ah, buriya wakabaye wabyumvishe kare, kuko ntabwo tuba dushaka gusigana n'abakiriya. Ah, ikoranabuhanga rero bitwemerera twayahagarika cyangwa ntituyahagarike. Mubaraka Regis, ah, watubwira tukayagarura, tukakubwira imibare ushyiramo kugira ngo amafaranga tugarukeho. Ah, rwose ntabwo ibyo bintu nabikora. Ubwo ni ubutekamutwe. Yaba mubizi mwari kuba mwayafunze, ntabwo mwari kumpamagara. Ah, urabona impamvu tuba tuguhamagaye? Eh. Tuba tugira ngo niba hari hayawe tutayafunga, waba ugize akabazo ugiye kuyabikuza bikarangira utayabonye. Eh. Yego. Mwabikora nyamwizeye, ni ko mwayashyizeho mukayagaruza cyangwa se mukayigoroka ntari. Eh, ubwo tugiye kukubwira imibare ugiye gukanda. Wapi, ntabwo ndayikanda. Muyafunge niba ariho cyangwa se mubireke. Ubundi wari ufite angahe? Nari mfiteho 0.5, nabikubwiye. None se ubwo tuvuge ko wafashwe n'ubukene bw'akarande? Karande se niwo wayinshizeho? Ariko abakiriya bacu baba bagomba kwiteza imbere mwa bantu mwe. Nta kuntu ugura simukadi ukayimarana imyaka ingahe? Nta mwagize Imana umuntu akabateza imbere, ariko bagura simukadi bakamutegeka no gushyiraho amafaranga se? Ubundi abakiriya bacu baba bagomba kwiteza imbere. Ntabwo ari ngombwa ngo ugure simukadi uyibike aba ariyo kugira ngo baguhamagare cyangwa uhamagare. Ugomba tuba buriya ni konti tuba twabafunguye. Ubwo ndahita muri wese, ntacyo uzaza nkoresha umunwa. Ah, ah. Abakiriya mwese ni gutyo mumeze? Oya. Njye njyenyine. Wowe uri umurwayi wo mu mutwe. Ngo birashoboka. Yes. Eh, tukivugana nakubwiye ngo banyita Nzabasiga iheru heru. Mwene wabo wo kwa Nzabazengereza nyine. Eh. Sawa, ubwo rero ntacyo, reka nikomereze akazi kanjye. Ariko ubwo urabyanze koko amafaranga tuyahagarike? Muyahagarike. Oh. 0.5, ko nta shikarete irimo. Buriya rero, Mubaraka Regis, wivukije amahirwe. Twari tugiye kujya no muri tombora, ugatombora n'iki byose. Twari tugiye kukubaza ibibazo. Reka niba natombora abatekamutwe. Oya, twe ntabwo turi abatekamutwe. Muri abateka ingurube. Turi abakozi b'Imana. Abakozi b'Imana. Dukorera Airtel Money n'abakozi b'Imana. Ukorera umukozi w'Imana, ukorera Airtel Money, uri mwene wacu. Ndafata iki, ndeka iki? Byose ni umuryango umwe ariko. Niko. Sawa rero. Niko, Mubaraka Regis we. Yego. Ah, ubukene burakurembeje rero. Yumva icyiza cyawe akiyaho. Murakoze ba nyakubahwa kuba munyifuriza iyo neza. Nanjye ndakabifuriza nk'umugisha mu mayi, namwe murakihanika mu kagozi. Tugafatanya. Oya, nanjye ibyanjye nzabyifatanya, nawe uzifatanya ibyawe. Uzamanze kavuna umuheto. Gusa oya, uzamanza nugera mu magare yifuza. None ugize ishabo, ubaye n'umunyamahirwe. Nawe ukagira amahirwe yo kwishyira mu kagozi. Niko, baye umunyamahirwe, ndabona utsindiye miliyoni 2. Wadusanga ku cyicaro tukayaguha. Miliyoni? Miliyoni 2. Nihagana hinda basanga? Dusange hirya gato ya rond-point igana mu Miduha. Uhita utambika ugana muri Rufaya, hirya ya Rusayo. Urakomeza utambike ugere muri Rusatira ho gatonya, hafi ya Nyanza. Ndabona hose, ndahagera. Iki kuhagera ni nkangahe? Ayo ndayizana yose, ipfa kuba muri izo miliyoni. Banguka udusange ku cyicaro. Sawa, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Buriya ntabwo nava ku murongo utari wangeraho. Banguka. Reka nze. Y'abakiriya bigize uyu wenda namugurisha kiriya begeze indyango ry'umuntu, arajya bahamagara basaba amafaranga, bigire amadage. Ubu ngubu ntabwo aba yasunitse intebe ibiri, ntabwo aba yagaruje 142, ntabwo aba yagera gutya. Ah, urahageze. Acara kapo n'umuheto w'icunguzi. Niko, ni wowe Mubaraka Regis? Ni njye rwose. Mu minota mike yanyuye iswage. Icyo bita ifaranga urakizi? Nanjye nanyenze mvuga kuri telefone, nasanze rwose ntabwo wari kuba utari umutishoboye. Ah, urambona? Ndi kubona waranoze neza neza, wowe warashije. Mayi na data. Uretse ko wasigaye. Ubwo rero buriya ni byiza cyane. Uretse gatonya, uretse ari ya bicuruzwa byo kujyana mu mahanga, kimwe cyangezeho, ni ikintu cy'inzobe nyine igize. Cyansanze nyine mu ntuza hamwe dukorera, baza bakadusanga tukabajyana nyine. Turacyohereza mu kihe gihugu sera? Turakijyana mu bihugu birimo intambara cyane. Wabona bagisize no mu nzira. Umva sha zamu. Murabeho. Zamu ntagucike atasohoka aho ngaho. Murabeho. Buriya nabwiye zamu ntabwo Ndaje, cyasohoka. ndaje, Ntabwo ndaje, ndaje, cyasohoka. ndaje. Niko. Humura sha, humura, bagiye kuduha amafaranga menshi. Sinakubwiye ngo watsindiye miliyoni 2? Niko. Mbese ndetse mu ntambara? Ah, buretse. Ubwo baraduhereza miliyoni 42. Muze kukigurira imyumbati, ibindi bintu bigikomeza n'ibikira, ugure n'ibijumba. Iwacu naryaga inyama, njye kurya imyumbati? Mwebwe mugure ibintu nyine biratuma gikomera, muzane n'ikigage, muzane n'ifuzo, byose kimwe, ku buryo kiragenda barabona inda yageze mu menyo, bakabona ko ari igicuruza kibyibushye nyine gishishe, barayaduha bihuta. Hamagara wa muzungu azarujyane. None se uru rudumbari ubundi rutumariye iki? Murabeho. Ubundi reka nkwereke, nituza tubihamagara bikanga gusunika amafaranga. Ngo turajye tubigurisha. None njye nakora iki? Mbure byose se? Tugomba gushakira henshi badufunga. Oya da, gufungwa nabyo birimo se? Reka da. Njye ntabwo nkunda gufungwa, mwana. Hey, Ni mu njyana haha. Badufunga. Ko nanjye mbonye iturufu se, ni mu njyana. Mama data, ariko bwo nabonye mu Rwanda tudakina, bamfunga, badufunga. Ubwo birasaba ko turujyana forode nyine, turarupakira mu gifuka, tunage muri ya kamyo, turenzeho imifuka y'ibishyimbo. Cyakubwira ko polisi iri mu Sawa nyine, ubwo ngubwo murebe ukuntu mubigenza, muzane bya bidipe binini batwaramo bodaboda. Ari zo nimwo turakijyana ubwo ngubwo iki gicuruzwa. Polisi iri mu nzira. Polisi iri mu Babwira ngo cyitwa Mubaraka Regis. Njyewe? Njyewe? Babwire ngo nzabasiga iheru heru, aba yabikoze ruzungu. Erega mu muco wa Kinyarwanda tugomba gukora faster faster. Sawa, isoko ryakubonye ni ubucuruzi bwambukiranya imipaka rero. Oh, mbega amafaranga! Mpamagare kuri boucher, zanira ibiro 8 by'inyama sha. Hey, amaroti. Mushyiremo n'ibirayi, mushyiremo n'ibirayi. Hey, Baba guteranya ibiro honyine. 42 ni nyinshi, ntabwo nazirya nta kaboga karimo. Mubanguke n'iki gicuruzwa wenda cyagenda kiriyeho sha.